Okay, nk'uko musanzwe mubizi rero mbahaye ikaze cyane kuri Walkment Films, igihe host wanyu ni Cedric, nkaba ntajya nicazwa ahangaha n'ubusa, buri gihe mfite icyo kubabwira kandi gifite ireme. Uyu munsi ndifuza ko tuza kuganira ku kintu abantu bamaze iminsi cyane bambwira, yaba muri DM zanjye, mu commentaire, maze iminsi bambwira ngo Cedric dufashe, turashaka kumenya ese umuntu yitwara gute kuri date, umuntu yambara ibi. Nubwo wenda bamwumva ari ibintu bisanzwe, like kujya kuri date ni ibintu bisanzwe, kujya nta cyahatari kirimo, ariko buriya bifite uburyo amategeko, bifite uko bigenda. Ni ukuvuga ngo kujya kuri date, uburyo first of all upropose gute umuntu kugira ngo mujyane kuri date. Ese uramuhubukira ukamubwira ngo tuze mu kujya gusangira mu icupa? Icyo gihe ntabwo iba ari date. Ese ubimusaba gute? Niyo yaba ari girlfriend wawe, hari manners, hari uburyo witwara, uburyo umupropose, hari uburyo umubwira neza, ukamubwira uti ese twasangira, ese waretse tugasangira akakawa, uretse tugasangira ibya nijoro, ese waretse nka kujyana na date, ukabimubwira mu buryo buri poli, apana kumuhubukira ngo uze ngo umubwire ngo uze ngo saa 11 ngo uze ngo kunsanga. First of all ntuzi niba aribona anafite umwanya, ntuzi niba afite n'izindi gahunda, just ntukugira buri wese tumuhunguka ukamuturaho ibintu. No, ntabwo ariko bigenda. So nkuko rero abantu mwagiye mubinsaba muri benshi, navuze nti reka turebere hamwe. Murabizi nifashisha yaba ibitabo bitandukanye, yaba amasource avuga ku bintu by'ubuzima busanzwe bwa buri munsi, umuntu akidokimenta akareba ese bigenda bite mu buzima, nanjye nkaza nkabibasharinga. Ababyumva sava Imana ibamugisha, abatabyumva mbateze iminsi muzabyumva. So mureke turebe ese umuntu yitwara ate kuri date, ese upropose gute, ese wambara gute, ese donc wambara gute kwanza. First of all uvuye mu kazi n'igisarubeti n'iki ugiye kuri ese wambaye amajinisi? No, date ni ikintu ukora kugira ngo uganire n'umuntu mwicaye mutuje, mumeze neza, muri very relaxed, and then ukamubwira icyo ushaka kumubwira, ukamupropose icyo ushaka kumupropose mu buryo bwiza, muri poli na politesse nyinshi cyane, ubundi ibintu bikagenda neza. So reka turebere hamwe, ariko njyewe ndifuza ko mbikora right now. Reka ntungure umuntu umwe mu bashuti banjye, reka mbivuge gutyo, mu propose reka date ntabwo ari ngombwa ngo ugende ugiye ngo kutereta cyangwa no, ushobora no kubwira umushuti ese wareka tukajya gusangira kugira ngo muganire mu relaxing mind, mugire gute, sibyo? Ariko biryoha iyo ugiye gutereta. By the way, reka mpamagara umuntu musabe ko tujyana kuri date, twumve process yose kuva from the beginning kugera up to the ending, turebe ukuntu bimera, ubundi turebe wagwana. Reka muhamagare, ntabizi ko ngiye kumuhamagara, ariko reka muhamagare. Voilà. Nangatira sinzabakira. Nangatira muzabivuga mu binyamakuru. Yes, hello. Yes, hello. Salut. Ça va? Meze bon. Nawe umeze neza? Akazi bite? Stress. Ya niko bimera, ariko no kwihangana. Okay. Ufite izihe gahunda se nyuma y'akazi? Oh. What if I take you somewhere and you can relaxing all the time? Would you mind dusangiye a cup of coffee tonight? Please, please. Hey, look, nyine, it's all about having fun. It's all about kwishima. Uretse ko nanagukumbuye, by the way, maze iminsi nakubona, navuze reka nguhamagare mubaze niba ufite umwanya, tureba ahantu twajya, and then dusangire, tunaganire, tunakacinga hashize igihe. Okay.
kubwira nyine undi ko nisoza akazi Yes. tired from nareba Is it a yes? no mbese ndakubwira wowe wowe Okay, nta kibazo. Noneho wowe nifuzaga ko first of all nabanza nkakubwirira umuntu hari umushuti wanjye ufite spa. Urumva ko ufite ukuntu uri stress mu mutwe, reka muguhamagarire mu bookingire sessions ugende agukorere, ndabyishyura nta kibazo, the bills on me, akwiteho and then tuze kubonana kuko ubu ngubu njye nari ndi mu kiganiro ready kandi usohoka saa 11 right? Kandi nari ndarangiza nka saa 12, so iyo saha ntabwo nshaka kugukereza cyangwa kumva ko untegereza ukambura, ndeka mubwire kuko bo bafite n'abashoferi, ahita kohereza umushoferi aze agufate ku kazi akujyane ukora agasaha na massage and then uvayo ngenda aza kugufata right? okay, thank you. Okay, you're welcome. See you bonne 18h. Bye. Bombo clat. Urumva buke pose tranquille utuje umuntu ukamupropose kandi uba ugomba kumudomina. Ni ukuvuga ngo ntabwo umuha umwanya wo kuguhakanira, uri kumupropose ibintu byiza deep down arabishaka, numuha umwanya wo kubitekerezaho cyane araguhakanira. Guma umukubita utuntu dutuma yemera, utuntu dutuma atavuga hoya, sibyo? Nka gutyo rero ngo ndaza kubitekerezaho, icyo gihe tumuha indi proposal kandi iryoheye amatwi. Urumva iyo umuntu mubwiye ngo reka mubukingishirize ahantu bakohereza umutaximen aza gufate, urumva it's like uramwubashye, umuhaye umwanya, like ibintu byawe abonye ko uri sahi, sibyo? Ubu reka nze ngeyo, ninjyayo murareba uburyo biba bimeze, muri uburyo ndiwe nambaye ndakuramo tuno tuntu, ndebe ko utundi tuntu nambara twiza dufite amabara nyine ari meaningful. Buriya iyo ushaka gukonvenka umuntu umutega utuntu twinshi, hari utuntu nka dutatu utega umuntu kugira ngo ahite avuga ati wow, you see, nka iyo wambaye neza iteka first impression. Umuntu ukurebye akakureba wambaye neza mutaranavugana uba ufite amanota 30%. Iyo umwegere ukamwaprocinga akumva smell, uburyo witeye, agaparfum witeye niki, amanota uba ufite 50%. See? So iyo uvuganye politesse ukamukonvenka akumva umuntu ufite mu mutwe, aga 100% ugafite. So bya bindi byo kujya kudraga umwana w'abandi yize neza, yikuriye neza, mu muryango mwiza, afite politesse, wowe uragiye umuhundagajeho ngo mva ngo bebe gushyiramo nimero zawe, aho ngaho bazagukubita ikintu bita ikarita itukura mu sheri, nta blague ziba zihari. So bapoze, making sure usa neza, approaching umwana kandi igira uburyo witwara kinyabupfura bimeze neza, ubundi urebe ko ibintu byose bitazagenda neza. Reka nzenge kuri no date and then muraza kuza kumbwira muri comment. Ntabwo ndi bugaruka aha ngaha, muraza kuza kumbwira muri comment, turaza kuhahurira. Reka nsige nanabasezeye en avance, Imana ibaho umugisha. Reka duhurire muri comments mu kanya. Bye bye. First step ukigera kuri date, ntukibagirwe gukururira umukunzi wawe intebe, bituma yumva umwitayeho. Aho ngaho iba ari step ya mbere, ituma n'impression, atuma agira ibyishimo
mukigera kuri date nta n'ikintu uravuga juste kuko umwubashye ikaze cyane Nakunze cyane. ahantu wakunze Nakunze Is it nakunze good? view ya uramukiza anything. anything Yeah, can I make a choice for you please. maybe white wine white red I don't know, just okay hey don't worry you uraza kuza kwisi kumva umeze neza ejo pleasure is all mine. urarya neza uranywa neza uragira ibyishimo of course uri kumwe nanjye Today. uriyumva gute Yeah, I'm good. uri kwiyumva neza step ya kabiri n'ubu urimo kuvugisha umuntu muri kuri date ujye ugerageza umuhe umwanya avuge umubaze umuhe umwanya asubize umutege ugutwi ibyo bizatuma yumva arimo protected kandi bizatuma yumva ari kumwe n'umuntu umwubashye kandi umuhaye agaciro so hari impamvu naguhamagaye ndakubwira nti can I take you out for just for a glass of wine uzi impamvu No. impamvu nabikoze ni uko niwe muntu nifuza kugira ibihe byiza nawe uri uw'agaciro cyane mu buzima bwanjye ndetse no mu buzima bw'abantu bagukikije kubera ko even your beauty ituma abantu bumva banezerewe only seeing you it's something else Okay. would you please give me a cheers Of course. Cheers. you're gorgeous and you're a princess you know that do you know that You're handsome too. ikindi kandi ntukibagirwe na rimwe ko izi nyenyeri urimo kubona zose ziri hejuru zimurikiye wowe you Okay. yeah you're so very very beautiful Thank you. don't even ever forget that I'll keep that in mind. ikintu cya gatatu uba ugomba byanga bikunda kumusubiramo inshuro nyinshi ko ari mwiza kuko iryo joro riba ari irye uba ugomba kumusubiramo ko ari mwiza uba ugomba gutuma ahorana kano ga smile kuri face uba ugomba gutuma yumva ari uw'agaciro ugomba gutuma yumva ijoro ari ijoro rye you understand niba ari champagne ayinywe niba ari wine ayinywe niba ari icyo kurya cyiza kirye ubundi wongere umutahane si ngombwa ko umusaba ko mutahana iwanyu no umudepoze mu rugo umureke atahe umureke iyo moment ayidigere umureke iyo moment ayivive ayumve umuhe umwanya privacy nawe utahe ndabizi ararabitekereza byanga bikunda ejo morning message urayibona Jolie Yes. thank you so much for tonight Thank you. so much for tonight Thank you. ikindi kintu ndabasabye nuzajya uba uri guha cheers umukobwa ujya umureba mu maso mu facing ibyo bituma abona ko uri very confident n'ibyo umubwiye byose arabyumva nta mpamvu yo gutanga cheers ureba hirya no hino ntabwo uri umujura ntabwo uri kwiba so make sure ko izo key enye uzikurikiza ibintu byose bizagenda neza thank you so much sweetheart Thank you.